Ibyuma biranga pansi, bagasangwa butaka bari mu gisagara. Kumbe dore abandi barisuka kandi baragatwara, kandi baragatwara nyakubahwa. Bwana baramutwara bunda kupa bullets na cyaragiha. రేయ్, ఇక్కడ ambulance driver తెగ Umushoferi wa ambulance yasinze. ఇసుకలో Ambulance yakwamiye hakuno. Kumbe dore utugabo, fata akana wiki wowe bima bwose bwamuhungiyeho, barabushimuta. లో అంబులెన్స్ టైర్ ఇసుకలో ఇరికిపోయిందట. వీళ్ళు మనల్ని వదల Ambulance yakwamye, kuyibona ni ikibazo, biraza kugorana abo bana kubavanaho byihuse. అడవి నుంచి Nyakubahwa, ఒక short hari inzira y'ubugufi, ariko nanone ni mu mashyamba. తీసుకొని ఎలా వెళ్తాం sir? Gusa ndibaza abana turabavana hano gute? అన్నా, Bose ntabwo babatwara. మేము చనిపోతామా? Garafure, turaza gupfira hano? Oya, mwigira ubwoba. మీ ధైర్యం చూసి ఆ చావు కూడా భయపడాలి. N'urupfu ఉన్నంత వరకు ruraza gutinya uyu murava wanyu. ఆ యముడు కూడా మిమ్మల్ని టచ్ చేయలేడు. Kandi ntimugire ubwoba, n'Imana y'urupfu ntabwo yakora kuri uyu bimuri imbere yanyu. ఇది నా మాట. Iryo ni ijambo mbahaye mw'abana mwe, muze tugende, ndabarinda abavane hano batware. Nimba ambulance ibuze, reka bavane hano babajyane. Yasezeranyije abana, biragenda bitika turore. Yarebye hakuno, imodoka yabo bayangije, afata akayuyuso nicyo ngiye ngo bafate eri igitsi bace mu mashyamba. Amashyamba arimo twashamba muntu, amashyamba arimo twagasangwa butaka katurore. Kumbe mu gisagara barahari. Dore utugabo, dore utugabo bima yagaciye ukuboko. Fata iki, fata iki, babashyize mu nshundura bwana, barawutwara. Fata inshundura ipasa hakuno, murajyayo. Dore ibigoryi mutwara kata bima halo mubi cyane. Dore utugabo, utugabo ni twinshi, bageze ku mugezi hakuno, kumbe batangira kubatwika, batangira kumena amavuta mu mazi ariho n'umuriro n'amacupa. Bwana bwagize ubwoba. Dore utugabo uko tuvayo, abandi bashamba muntu ntibagasangwa butaka, ibyo bakora barabizi. Policeman bagabo bavayo, dore uko bicomeka bageze. Bima rimwe ndajya bima ndabafilmu baga barabaga bagasangwa bimbwiye iki, aravuna abandi bareba. Uyu mugabo ntabwo twamuhagarika twenyine, ntibishoboka. Kumbe ho yatwaye abana. ఆగు. Kugera hano abana bageze ku mwaro, kugera ku mwaro nyakubahwa, ambulance iri hakuno. Kumbe dore ubwato burimo buraza, abandi barimo barimena. Ibigabo ni byinshi, nimba abana tutabafasha, abana nabo bagomba gupfa bafite utuyusa. Abana birukankane barebe ko hari icyo bakora, birukanka bajya mu bwato. Ibigabo birimo biraza, bajya mu modoka nako. Dore ibigabo, dore ibigabo, ambulance yakwamye hakuno, yakwamiye ku mucanga. Uyu nguyu aragerageza biranga. Kumbe bima yapejeje imodoka, imodoka yeguka bareba. Ibigabo birimo biraza. Bari bayiteje cye biranga. Bwana bwaramurebye, yabusezeranyije ko buravana amahoro, bwaragiye. Ibindi bigabo birimo biraza. Dore abagabo hakuno hari akayuzo n'ijeke. Yahisemo gufata ijeke kandi mbakubita ijeke bibarenge. Abagabo bavayo hakuno ku mucenga, arabanza afata tiza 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 tiza. Ijeke sinyikeneye, ndihagije. Punch, kubita ingumi, aranyerera. Uppercut, bima fata ibigabo, aranyera, ntabwo bifatika. Bigabo biranyerera, bigabo biranyerera. Ah ah, genda gake, bima mugera ibiranga. Dore ubwato uko buhindukiza, umugabo afite amambaraga, buramuzenguruka. Hey, système ni amavuta, ntimufatika, ntimufatika. Kanze mbereke, kanze mbereke. Gira atya akora hasi, ara umucanga. Cyo ni kimwe ngo ntimufatika harya sha mu bijyana, aragubanya ayiga datawe. Muze hey! Bwari bwize butamwe na bose, muze. Bima arabanza aragikunyura, icyo bita gukunyura. Bima rimwe hey! Mugabo ni mubi cyane. Ibigabo byararebye bivana indobani. Dore indobani, abarobye murayizi indobani. Dore indobani, zunguza zunguza mubi cyane. Bima baramuroba, baramuroba, byamuteye indobani. Biramutatamura ye, aka ni akantu toto arica. Bagabo yari amaze ibigabo birangije, za ndobani bazikojeje mu burozi, ibigabo biraha. Bima abagabo yabamaze, cyaramurobye ku izosi, harimo uburozi. Mugabo atangira gusinzira, dore uburozi uko bumwinjira. Atangira gucika intege. Ye katurore ho, tangira kubaga dandabirana, biranga sinzi katurore. Ibi ni ibigabo bya Bavani. Bima byaranze wanga. Bima bima jya hasi. Bidatinze hakuno mu mazi nk'uko bisanzwe abagabo nuko bica. Dore guhungabana kandi, dore guhungabana, dore ibyagiye biba tutazi ngo ni biki. Kumbe hakuno ku ruhande hari uwavuye mu mazi neza neza usa na Bima karabaye. Urundi ruhande hari uwavuye mu mazi usa na Bima, hari ibyo yatekerezaga ari mu mazi. Imbunda zifatwa, umuti afata imbunda, abantu bakubitwa, ntumbaze ngo ni biki, barakwereka muri. మరి నీకు బాబు? Mwana wanjye we biragenda bite? Oya nta kibazo, Imana iguha icyo kurya. Ninde wamenye igihe irampera se? Akosha wagiye wiyibuka nawe, urafasha abandi wakibagirwa. రేయ్ కొబ్బరికాయలు తక్కువ తెచ్చావేంట్రా సొంట? Bamushenze ku kibazo nye kuko nati nkeya. Ako umuntu yajyaga mu 6000 none uyu munsi yamaye bikeya, umva ko byagenda bite? కొబ్బరికాయ కన్నా తల Iyo mwaka se ukuntu yari ameze nta nicyo nari kumubwira, yari kumvunagura nuhoshe. ప్రతిదానికి ఇలా మూసుకుంటున్నావు కాబట్టి నీకు రావాల్సిన మీ నాన్నగారి పూజారి పోస్టు ఆ అంట్ల బదుల సిద్ధాంత గాడికి వెళ్ళింది. Ariko burya uzigira ipanci kubera iki, eh? ప్రతివాడు మింగేస్తాడు రా. Kuki ureka abantu bose bakagufatirana? పగలగొట్టుకుని మింగేస్తున్నారు కదా మామయ్య. Wakoresha ibintu umuntu akiberaho kabyara we, eh? ఇది కొబ్బరికాయలే కదా మామయ్య. అయితే నేను ఇక్కడ Ariko ko nate 5, yego nyine. Ayi. Hanyuma hano ko handitse 50 se? అని రాసి దేవుడి సొమ్ముని అప్పనంగా మింగేస్తున్నారు అన్నమాట. None 45 wakigoryiwe nkawe. ఏమన్నా తిండిపోతారా? 50 కొబ్బరికాయలు అప్పనంగా మింగడానికి? మన ఆకలి తీర్చుకోవడానికి మనం రాసుకుంటాం అంతే. మన ఆకలికి అన్ని అవసరమా మామయ్య? అయినా ఇవన్నీ Tuzahaza abantu gute kandi mbona ari ibibazo? ఎవరు మామయ్య? మందారం. అయ్యో రామరామా, ఆవిడ పారి వాళ్ళ అమ్మగారు కదా. Wasanga rwose n'umugore atazagera atazandeba neza. None se uninde mandana mandana. రే, కూడా. Ntamushenze ni mama wa pari. మన చాణక్యుడు ఏమన్నాడు రా? Uko gisa. Stand up అనేది ముఖ్యం కాదు, మనతో ఉన్నంత కాలం హ్యాండ్ ఇవ్వకుండా ఉంటే. Erega ntacyo bitwaye niba umukobwa afite ubundi buryo bwo gukora ibintu bye, gusa ntabwo akunda kugambanirwa nanone. చెప్పాలన్నా అది చాణక్యుడు చెప్పాడంటే నమ్మ. Cyane uzi ukuntu yavuze wowe hoyigira akara kajya wagize atya abona hakurya wavuye akajisho karapfa. Kuki ureba gutyo? Uyamurebye nawe. మీరు ప్రేమిస్తున్నట్టు ఆవిడికి తెలుసా? తెలిస్తే అలాంటి అందగాడిని ఎందుకు వదులుకుంటా? Azi uru rukundo kweri. చెప్పలా. Turize sha, byari ibya kera, ntabwo nkiri muto nkamwe. అవును. Kigoryi. పోదరా. We ibyawe ntibyakunaniye, eh? దాన్నే సమకూరుస్తున్నా. ఇప్పుడు మీ జవసత్వాలు జారిపోయాక ఏం ఉపయోగం మామయ్య? ఆ, వయసుదే ఉందిరా. None se wabanje nawe ukitamo icyana uko ari wowe ushaje? మించిపోతుంది. Ibyo gusaza sibyo ni bike, eh? సిగ్గనగా మనం పాఠశాలకు వెళ్ళాలి. Barimo babara ibyo bafashisha abantu hano, ariko ni hatari. Kumbe hakuno uyu ni n'umwarimu araza akigisha abana, ariko Rama kumbe karabaye uraha yitwa Rama. అరే నీకు Mwibuke twabonye చెప్పొచ్చు కదా. పిల్లలు ఇప్పుడు Bima చేస్తారండి, పెద్ద అయిన తర్వాత వాళ్ళ మొక్కలు abona ko akana kacuruzaga icyayi kitwa Rama, అవి చేయొద్దు ఈ చేయొద్దు అని చెప్పొద్దు. akibuka amajwi ya kera. అవుతారు. వీళ్ళు గాడిదలు కాదండి, దేవుళ్ళు. Hari ubashwanaga utarigize umwita umuvandimwe, Dewa. ntabwo tuzi impamvu. Sir. None hano hari undi witwa Rama నువ్వు దేవుడు neza neza usa na Bima, ese ni impanga cyangwa? ఏం చేయనమ్మా. Kumbe hakuno abana Ura. uyu we ntabwo yitaye ngo nimba basakuza cyangwa badasakuza ni ikibazo. Kumbe akiri aho we Rama hari uwo atinya. 10% కూడా లేదు. Ubu ni nkawe koko. Icyo cyana cyakugwemo ni ikihe? నేను I love you చెప్పాను. నాకు ఒక్క Nakubwiye inshuro zingana iki? Buri gihe ndakubwira ngo ndagukunda ndagukunda, ariko wowe ntujya umbwira ngo urankunda. Pari pari pari, kumbe uyu niwe pari. తిడతావు. కొంచెం బరువు తగ్గి Bite byawe ariko? Ako se wagiye ungabanyiriza ibibazo rwose. అడు ఇంటి నుంచి ఎప్పుడు లేపుకెళ్తావు? Ariko Rama ibintu byose ubifata nk'imikino, eh? Ubundi uri umugabo cyangwa? చిన్నప్పుడు నేను స్కూల్లో Uravuga ibiki pare? కదా, ఆ సండే ఏమేంటి? We పోసుకోవడం కాదు. Umugabo ntabwo agomba kwikamura ukuntu agomba kujya pari. School పిల్లలకి దగ్గరుండి Ikigoryi cyacu se sha urimo uragipangira ibiki, eh? అరే పెద్దవా. Nawe gabanya amagambo yawe yanduye. నన్ను అలా అనకు. Oya pari, నీ తండ్రి స్థానంలో ఉండాల్సిన వాడిని wivugana nanjye gutya పోయింది. చూడు kuko uyu nguyu umeze nkaho undi se. తీసుకునే Eh, ba, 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 ba. ప్రేమిస్తా. Ikintu se kitateretse umukobwa naragikunze ariko nicyanyu. Pari. Ubundi nkaho wayeho kuki utankunda? వీడి జోకులు తట్టుకోలేకపోతున్నాను రా బాబు. Njyewe imikino yawe narayirambiwe. ఒక రోజు Eh? దీన్ని నేను లేపుకెళ్ళిపోతా. Ubundi aho kugira ngo nkunde ikigwari nkawe kuki ntagiye ngo ngire nimara kugira ngire nageze. నిశ్చితార్థం. Ese pari ufite ikihe kibazo? నాన్న ఊరేసుకుని Bagiye kuntwara wa kigoryiwe, nagukunze kuva muto ureba ko nta n'ikintu wakora. అధికారం ఉంది. ఈ అప్రచుడికి పడే అంగవస్త్రం మీదే అధికారం ఉండదు, ఎవడైనా లాక్కు. Kananga bagiye kumutwara umukobwa, ariko we iby'inkundo byaramujabutse. Basi uze kuza untware unjyane kure, sibyo? వస్త్రం ఒక్కటేనా? Wenda nuntwara biraba byoroshye. We Rama! ఎన్నిసార్లు చెప్పాను రా పారి. Nakubwiye bingana iki shango ntugakine na pari, eh? అంటే ఇప్పుడు నేను Ubu tuvuga n'uwo nguwo afite umugabo, byarangiye byarangiye. మొగుళ్ళగా ఫీల్ అవుతున్నా. Ako se we bite byawe ko numva umunwa wakurenze? Aza guteza ibibazo hano. రే సారంగి చూడ్రా. Sanga sarangi kweri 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 kweri, eh? ఏంట్రా ఇది? ఉడతా రాయ్ ఒసే పారి. Wejya kure y'umukobwa sha. నన్ను ఎలా ప్రేమించావు? Iki kintu cy'ikigwari koko nicyo wakunze, eh? నీ ముందు చేసి చూపించాను అనుకో కుళ్ళు కొంచెం. Uhereye ku buryo kimwemeramo se. పోయావు పారి. Ko mbikweretse ishyari ryakwica. ఎక్కడికి వెళ్ళా? Yo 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 ndamwemera ndamwemera. Rekura rekura icyo kigwari, eh? రాయే పారి. రామా రామా నాకెవ్వరితో పెళ్ళైనా సరే నేను నీ దగ్గరికి వచ్చేస్తా. I love you. Rama rwose ushatse waza ukantwara njye ndagukunda rwose rwose rwose. Yo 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 yo, sha ni ibibazo. Mariya. Rama. ఇవ్వకూడదురా. Koko kweri, kuva mu butoya umukobwa yaragukunze. Kombo yabonye abapolisi aritsimba. నమస్కారం sir. Yabonye ba security aritsimba. ఎందుకు భయపడతావు? Uratinya iki? ప్రతిసారి అలా జరగదు. Ntabwo buri gihe byahora biba. Ntumbaze ngo ni ibiki biba buri gihe kandi. Barakwereka imyaka 22 yashize ukuntu byari bimeze. Byari umunsi umwe, igihe kimwe, bari aha bari gukina urusimbi. ఎక్కడ చేత కొడేస్తున్నాడు? ఏ పంతులు. Kari akana kari aha ngaha. Police. Polisi iraje sha, mwirukanka. Abandi barirukanka ko karasigara, abandi birutseho gasigara, eh? Ntabwo ntinya. కానీ ఒకరిని చూసి పరిగెట్టడం మీ భీమా None se ndirukanka bitanga iki? అలవాట్లేదు. Bisa nkaho Bima nta muntu ajya atinya ngo yirukanka. Kumbe uyu ni Bima. బల్పురా నీకు. Uyu ni Bima. నాకు తెలీదు కానీ Ese uri mu biki? Machine గా తయారు కాదు. We ntago uzi ibijya mbere sha, eh? Aya mafaranga ni menshi ku buryo n'imashini zanyu zitabasha kuyabara. Iki cyana ngwino hano, ngwino hano wacyana we, ngwino hano. Bima yari umunyakavuyo, ntumbaze ngo yaje guhinduka ate. ఏడవకు రామా. Wirira Rama. రోజురా. Kumbe sasa bari impanga. ఏదైనా కొనిద్దామని Umwe ni Rama, undi ni Bima, barasa copy paste. కష్టపడి ఒక్క రూపాయి Ntakibaze mwana, nta ntarangiye nibikira amafaranga umushenzi azatwara irupi rimwe nari naritsimbye, numva ko ngiye gukora ibintu byiza, ariko uriya mushenzi ngo ni Bima yaje araryiba mwana. Bima sha, Bima we, dore Bima arimo araza. Kumbe bwari impanga. నువ్వు నా రూపాయి Kuki urimo urarira? చేసావు. Wanyibiye irupi. ఎవర్రా నువ్వు? శంకర్ భాగవతులుగా. Uri cyane se, ndi umwana wa Shankara Bagavantur. కుమారుడు రామా. Nitwa Rama. Funga umunwa. నువ్వు భీమా తమ్ముడివి. Uri murumuna wa Bima. అంటే భీమా Urumva? విలువైన. Uri uw'agaciro cyane kurusha Bima. నువ్వు Wowe uri petit frere, nta soni. బహుమతి ఇవ్వాలి. Ngomba kuguha ikintu cy'agaciro, ugenda ugaha pari, genda uhe pari ikintu cy'agaciro. Kumbe disi rupi yari yabitse ryari ryo kugura impano pari. 10 రూపాయలు 10. Akira ni amarupi 10. Mana nziza, mana nziza. అన్నా అని పిలు- Ngaho nyita umuvandimwe. Barakubeshye. Ngaho rekura ndakwita umuvandimwe. ఖచ్చితంగా పిలుస్తావా? Banza umpamagara umuvandimwe అన్నా అని పిలువరా పోరా ఏదో ఒక రోజు నువ్వే అన్న Kanze kumuhamagara umuvandimwe kuva na mbere hose. పిలవరా? Yarabyangaga. పర్వట్ కొనిపెట్టు రామా ముందు పారికి గాజులు కొన్నాను రా. Reka dutegure wangu. గాజులు ఇవ్వండి. Kumbe hakuno dore wa mupolisi, wa musekirite, వచ్చి గాజులు wa wundi ushinzwe umutekano mu gisagara, dore ngo arabona Rama akamwitiranya na Bima. Bima wamucitse. Barakwereka hakuno ku ruhande. పైన అరెస్ట్ చేశారు. Mwigisha nyakubahwa, umwana wawe yafungiwe kuri polisi. అయితే నేను చంపే Mana yanjye, mana yanjye, Bima wakoze ibiki? Bafunze Rama bazi ngo ni Bima. నన్ను క్షమించు. Yo Rama mwana wanjye. అమ్మ కదయ్యా. Kumbe Bima dore ukuntu yinjiye. Bima yari intakoreka. కొన్ని మీకు Bima yari intumva, cyari igifungamutwe kuva mu butoya. అన్నాడు. మీరే మమ్మల్ని క్షమించాలి. ముందు మీరు కూర్చోండి. Umwana ngo yakubise abantu bakuru, ibi ni ibiki? Bima byaramuriwe, yareba umupolisi hakuno. Ninde wagukubise? Toka kure. నాకు ఎప్పుడు సమస్యలే. Buri gihe uniwonshyira mu byago, nta nubwo ngukunda, toka. Uyu arimo arumva barasa abana cya Bima kirarakara. Niba wakubise umuvandimwe, fata imbunda. Shyiramo bullet. Yewe wa mwana werekera aho ngaho. Bima ni igisazi, yari yishe umuntu. పుట్టాడు. Uyu mwana ni dayimoni. ఆ దేవుడు నాకు ఇస్తాడు. Rwose kuba yaravutse yavutse ku by'amakosa. Uyu mwana ni umuvumo kuri njyewe. దేవుడు మీకు ఇచ్చింది శాపం కాదు సార్. Imana ntago yaguhaye umuvumo nyakubahwa. పరమా. అవును సార్. రామాకి ఆచారం తెలుసు. Rama azi ibijyanye n'umuco kandi akorera Imana. సేవ చేస్తాడు. Ni nayo azakomeza gukorera. కానీ భీమాకి Mu gihe Bima తెలుసు sir. we afite umurava, మలుచుకుంటే మానవ సేవ చేస్తాడు. we azarinda abantu. వద్దయ్యా నా కడుపును చెడబుట్టాడు వీడిని జైల్లో Oya nyakubahwa, iyo avutse bitemewe rwose, iyo avutse mu buryo butari bwo rwose mu gifungo icyo kigoryi. అభ్యంతరం లేకపోతే None se nimba ntacyo bigutwaye, Bhima నాకు ఇచ్చేస్తారా? waretse Bima nkamwadopta akaba umwana wanjye. వచ్చినట్టు చేసుకో. Gitwara icyo kigoryi, gitware gitware, sinzanibwa ko kiriho. Yumva చచ్చిపోయానంటే abana bari impanga, uyu ni bukuru undi akaba butoya. Umwe yitwaga Rama undi yitwa Bima. Nibyo Rama arimo aribuka. Rama. Kumbe hakuno we Rama. ఒక్కసారి అన్నా అని పిలవరా. Basi mpamagara frere bwarimwe. పోరా. Toka wa mushenzi we. Ibi ni bya bindi twabonaga Bima yibuka. Uzaba umupolisi keretse numpa imbunda. Kubera iki? Ikintu nka kiriya nyirasa. Umugabo yarahabutswe. Kumbe sasa hakuno Rama yari arimo arabyibuka. Wibuke Bhima twasize bamuta mu mazi. నా ముందు వాడు లేక Niki kiba mukundwa? వాడి జ్ఞాపకాలు శాపాలుగా వెంటాడుతున్నాయి. Intekerezo ze ziracyangaruka amanywa nijoro. చేసినా తెలియదు కానీ Ntago nzi జన్మలో భీమకు తమ్ముడు ni ibihe byaha nakoze mu mavuko yanjye ya mbere. Hano bemera yuko iyo umuntu yavutse hari ubundi buzima aba yarigeze kubamo akavuka bushyashya. పుట్టాను. Sinzi rwose ngo ni ikihe cyaha nakoze kugira ngo mvuke ndi umuvandimwe wa Bhima. నా నుంచి పోవాలంటే ఒకటి నేను Niki nakora kugira ngo zirangire? లేదా వాడే. Birimo birampiga. Dore hakuno sasa Bhima nibwo barimo baramuta mu mazi. Uko bamuta mu mazi hano hari abarobyi bari barimo bareba, barabibonye bajya kumutabara, abandi bacaho. Bhima bari bamuziritse amaguru n'amaboko bamuta mu mazi. Bhima bayi baramuzi. మీ ప్రాణాలు తెగించడానికి కాపాడారు. Mushize ubuzima bwanyu mu byago kugira ngo muntabare. Bhima baramutabaye. ఇప్పటికి మీకు రుణం Gusa Bhima tubonye ko afite umuvandimwe witwa Rama basa. ఉంటాను. Buri gihe nzabahoramo ideni. మీకు రుణపడి ఉన్నామయ్యా. Ahubwo twebwe tukurimo ideni nyakubahwa. Nyakubahwa ఆ భవానీ మనుషులు వచ్చి twari twaratinye kujya guhiga kubera ubwoba కుటుంబాలకు ఎలాంటి హాని తలపెడతారోనని ko abajura baza mu ngo zacu bakatwangiriza. ఏమయ్యా, మీరు వచ్చిన తర్వాత దౌర్జన్యాలాగాయి. Gusa nyuma y'uko wagera ఊరే మారిపోయిందయ్యా. impinduka zarabaye mu giturage iwacu. మనం వదిలి Ubu tubasha guhiga వేటకి tukaza no mu nyanja tukabasha kugira icyo dufata dusize imiryango yacu tuzi turasubira tugasanga ari amahoro. మాకు దేవుడిచ్చిన వరమయ్యా. Waje uvuka kuri twebwe umeze nk'Imana. Kugutabara rero nta kibazo yuko bamuteyemo uburozi. ఏంటన్నా ఒంటరిగా ఇక్కడికి వచ్చినావు? Kuki wicaye hano wenyine boro? నీకోసం special Kumbe dore ka kana kitwa Rama. Tea అన్నా. Akira ngwe ka special tea. ఒక్కసారి అన్నాను పిలువు. అన్నా. Ongera unyite garafure nanone. Garafure. Disi uyu nguyu biramushimisha. అన్నా అని పిలిస్తే Wibuke Rama kuva mu butoya ntabwo yize amwita mukuru we kubera ko yaramwangaga. Bhima yari inkubaganyi akubita abantu ari igisazi, kandi murumuna we yari umwana witonda. Bagahora buri munsi bamuhana bamuhora mukuru we kubera ko basaga, kubatandukanya byari ikibazo. Hano rero niyo mpamvu uyu nguyu kubera ko yitwa Rama yitwa izina rya murumuna we aramukunda cyane. అంత సంతోషం. Ese kuki buri gihe ushimishwa nuko nkwita umuvandimwe? Witwa nde harya wa mwana we? Rama. Nitwa Rama. Arabyibuka disi. Niyo mpamvu uyu mwana amukunda. Barakwereka imyaka 12 imbere yaho. Niki cyaje kuba? మీ నాన్నగారు Rama. పోయారని బాధపడకు, నేనున్నా నీకు. Wibabazwa n'urupfu rwa papa wawe. Pari! Humura nta kundi nyine. We Pari! Dore ka gakobwa kamaze gukura. Urushyi kuri Rama. Nakubwiye bingana iki ngo uyu mwanda uri ahangaha ntukavuga nawe mwihangane. గర్వం ఉండేది నన్ను అర్చకత్వం So yari yarigize akari akagerega ngo yumva ko nta muntu wakora ku rusengero none yapfuye. Are. ఇప్పుడు నువ్వేమో నాకు Anshyira ku ruhande. Ubu nicyo gihe shango nanjye musimbura ntazongera no gutekereza gukora ku mukobwa wanjye nta soni. ఇంకొకసారి దానికి Papa burya yaje gupfa. పెట్టేస్తాను వెధవాని నువ్వు Nzongera kubona nzakwica. Ni Rama hakuno. Barakwereka kuri uru ruhande. Bhima we yari igisazi. Ninde wakoze kuri petit frere? Dore cya kintu twabonaga kubita abantu. Ninde wakoze kuri petit frere? Baje kubanga abana. Dore sasa hakuno ngo Rama నా కూతురు baramutuka. గర్భగుడి గర్భగుడి కూడా తాకనేమో నిన్ను. Si umukobwa wanjye gusa ntashaka kuzongera gukoraho, ntuzongera no kuza gusengera hakuno. Wa kigoryi iyo utaza kugira umuvandimwe witwa Bhima. Dore hakuno we Rama. ఎందుకురా నా మీద నీకు Wanditse basi. నన్ను ఎందుకు వెంటాడుతున్నావు? Kuki ukora ibyaha bose bakaza kuntura umujinya? Nakoze iki? చేసినా నువ్వు సంతోషంగా ఉండడానికి Icyo ari cyo cyose nakora నీ mba mbikora kugira ngo wishime. స్వభావం వల్ల నా జీవితం Ubuzima bwanjye bwarangiritse kubera kamere yawe. We Rama toka. నీ రూపంతో పుట్టడం ఇంకోసారి నాకు Urabizi man, uri umuvumo nabonye, ni we kigeragezo mfite muri iyi si. Urambangamiye, urambangamiye, urambangamiye. నా ప్రాణాలు నేనే తీసుకు Niwongera kugerageza bizarangira niyahuye rwose. పరమశివుని మీద Byarahiye rwose, sinshaka kuzongera kukubona. Ndahiye kuri Nyagasani Shiva, uzongera kungaragara imbere kora ibintu nk'ibi ngibi ngenzi yahura, ndarahiye rwose. Basi వెళ్ళిపోతాను. bwari mwe mpamagara frere ndagenda. Toka wowe wahamagara frere iki? Nyagasani yarabyanze. ఇంకో Yararimo arabyibuka. Ongera umpamagara garafure nanone garafure. Yoyoyoyoyo disi yamuhamagara mu mutima hakuzuramo ibyishimo. Barakwereka kuri uru ruhande nanone yaje hakuno. Bhima yaratashye. Wibuke yaratabaye abana. Bhima niki cyakubayeho? Yabwiye uko byagenze. Abasobanura ibyabaye n'ukuntu yaguye hasi bakamuta mu mazi. Iyo bayita ngo ni garara sonjeri mukani. రోజుల్లో సముద్రపు దొంగలు Ni uburozi bwakoreshwaga ku gihe cya kera mu ntambara, war technique. అతి ప్రమాదకరమైన యుద్ధ Bwakoreshwaga n'abapirati bo mu mazi mu minsi ya kera. సముద్రపు నీటిలో పడడం Ubwo burozi bukugezemo విషం విరిగి ప్రభావం ni ikibazo gikomeye cyane. చూపలేదు. Ibaze ko inyanja yabashije kuguturisha ntugire icyo uba, abandi barapfa, we ntiwapfuye, uburozi bwakugezemo, ni ikibazo. పెట్టిన సముద్రంలో Wagarutse ari muzima బతికి వచ్చావంటే nyuma yo kugwa mu nyanja. మామూలు జాతకం కాదు. Bivuze ngo urupfu rwawe ntabwo ari urupfu rusanzwe, ntabwo uzapfa gupfa gutyo gusa, hari impamvu ukiriho. Bima. మరణయోగ జాతకుడివి. Bivuze ngo urupfu rwawe niwe uzarwigenera, ntabwo uzapfa gupfa gutyo. Dore bwa bwana disi hakuno bwaraje bumugwamo. అన్నా నీకేం కాలేదు కదా? Boro, umeze neza, eh? Yego. మా అమ్మ నాన్న ఎవరో తెలియదు. Yewe, ntabwo tuzi ababyeyi bacu abo ari bo, ntabwo dufite amazina, ntituzi n'iyo duturuka, ntituzi n'aho tugomba kuba. తారు అట్లాంటిది నువ్వు మమ్మల్ని Twabaga turi ku mihanda twirirwa dusabiza ibyo kurya bakadukubita. తీసుకుంటే మాకు చాలా ఏడుపు వచ్చిందన్నా. Gusa kubera ko turi kumwe nawe turumva tumeze neza. ధైర్యంగా ఉందన్నా. Nyuma yo kutubwira ngo tuguhamagare garafurere, rwose ubu ibintu ni neza. None aka kanya kuguhamagara garafurere, kuguhamagara musaza wacu n'ibintu byiza. Bwana hakuno isi byaramushimishije. Uruke na murumuna we bavukana mu nda ntabwo yigeze amuhamagara garafurere. పిల్లలకి Bedisi harimo abandi bana పాపం ప్రతి batameze neza, కుల సంఘర్షణలు barimo baritaho hakuno, abandi bagize trauma అయితే మనం కాపాడ kubera gutinya urupfu, మనం కాపాడలేక abandi bagirwaho ingaruka n'ibyabaye, barimo barabavura. తన అనుభవిస్తున్నారు. Yeah. Katurore kumbe hakuno Bima yarakaye yatatse Bavani. Bima yarakaye, bari bazi ko bamwishe, aracyari muzima. We తను ఒక క్షణం పట్టదు పిల్లల ప్రాణాలతో ntabwo byatina, ntabwo uko mugasinzira wa muginga we. We Bima, ప్రాణాలతో ఆడుకోవడం abana b'iki, bana b'iki wowe, eh? ఏంటి? ఏం మాట్లాడుతున్నావు? Ubuzima bwawe ntidukina, uri kuvuga ibiki? అప్పుడే బతికిపోయావు. Uri ufite umutekano ko nta bimenyetso bihari, నలిపి ariko nimbona ibimenyetso nzagukanda urupfu abe arirwo rukwitwarira. నీ పొగరు నా పరపతి Akosha uri siyayi gusa, uraje ugize akari akajya, ariko sha అడి నీ చొక్కా తీయించడా ndamutse nkoze ku mbaraga zanjye నాకు నిమిషం wa mushenzi waba urimbutse. Bikore తీయించు bikore, నేను చెప్తే silent garagaza izo mbaraga turebe. అనుకున్నా Eh? నాలో మురగా Urakeka kuba wabwira abankuriye bakampagarika byatuma ndeka gukora ibikorwa nakagombye gukora, eh? నన్ను కాబట్టి Uracyari muzima kubera ko ncecetse. నా Ndamutse nzanye igisirikare cyanjye cyose, abasore banjye bose, Latest- waba urimbutse. Bazane తెచ్చుకుంటావు పక్క bazane turebe uko bangana kose. ఊచకోత మొదలు పెడితే Ni ukubabaga nkababaga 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 nkababaga, bazane gicyanara. రే భవానీ, We Bavani, vacation time అయిపోయింది. Igihe cy'akaruhuko cyarangiye. Offer ఇస్తున్నా. Iyi ni ofa ya nyuma nguhaye. నువ్వు చూపించిన నరకం నీకు నీ కొడుకు చూపించాకే మిమ్మల్ని చంపుతా. Nzakwica mbere yo kukwereka ukuzimu umwana wawe azamaje gucamo, nk'ukuzimu urimo urereka bariya bana. No case no Nta kirego, Shit. nta n'icyo uzaba ushinjwa. Nzakurimbura uzaba ureba, kandi nkurimbure imbere y'icyana cyawe. Ujye ikuzimu mbanje kukwereka urupfu ukuntu rumera. Barakwereka hakuno kuri uru ruhande amasengesho arimo arakorwa hano, hari formation yakorwaga tayari. Dore formation. Tugaruka hakuno kuri uru ruhande kuri Bimani. Dore ya nkubiswi yacu twatangiranye filime. బయటకు టైం లేదు, పాట లేదు, complete idiot. Ari abatubuzi baramamagatiye umujende sana, eh? రేయ్ రామా Kuri telefone nziza mvaye muri IT zone. ఆగురా. Pari yaraje. Rama wa kigoryi we, we Rama. అసలు అమ్మాయికి వారంలో పెళ్ళవుతుంటే ఆపే దమ్ము లేదా? Ariko se ntabwo ufite imbaraga zo guhagarara umukobwa aguhamagaye, eh? మగాడంటే మీ Icyumweru kiza ngiye gushyingiranwa. రోషం. Wa mushenzi uri mugabo nyabaki, wantwaye tukagenda. పోయించేవాడు Uyu mukobwa aragushaka ngo mugende mugende mugende, nawe ukigira gutyo, bite byawe, eh? అవునా? నే Ubundi wanditse nkureke. ఉన్నాను. Nsize umuryango wanjye wose, ntwaye n'imiringa yose wamushenze kugira ngo tujyane. వదిలేమంటావేంటి? Kuki murambwira ngo ngende ha? నగల Imiringa kuko ni ibandi rikuru ya amafaranga arabonetse sha. మర్చిపోయి కొత్త జీవితం. Rama, ngwino tugende twishingire, dutangire ubuzima bushyashya. సంకనాగిపోయింది ఇంకా కొత్త Yewe, mutangire ubuzima bushyashya, uragaragaye. ఇదే కొని Wazi ibyo we ko ari ubuzima bwacu. Ndimo ndavuga ubuzima bwawe, wagisaza we ha, mwihangane. వస్తుంది. ఊరు దాటం ఏంటి? Ndagira ngo ngende mwereke isi yo hanze rwose, mwereke ukuntu imera. వేరే ఊరికి Isi yo hanze Paris, yego Yesu. అదే తెలీదే. Ahantu niho honyine nzi muri iki cyaro. Oh, Mana waremye isi n'ijuru. నీకు తెలియనక్కర్లేదు. Si ngombwa ngo ugire ahandi hantu umenya. ఎవరికి తెలిస్తే చాలు నువ్వు Birabaye we, tugende tujye hakurya hariya nkwereke eh? ధైర్యం ఏమన్నా Ngwino tugende. వీడికి ఇట్టే వచ్చేయడానికి చిన్నప్పటి నుంచే లేదు ఇప్పుడు ఎక్కడి నుంచి Umukobwa azagukoraho rwose, bazaguca umutwe. ఇప్పుడు నేను వచ్చాను కాబట్టి We nta kibazo cyamugenda ahangaha wo mu rugo rwahinduye imyenda wori cyane se kandi. అలా తగలంటావు. లడ్డూలు లవంగం కాదు ఇడ్లీలు Ikigoryi nkawe uracyari umushenzi sana eh? కాదు Ni inshuti yabo yo mu butoyi. వీళ్ళ బాల్య స్నేహితుడిని. Eh, ఈ ఫేస్ ను Rama, గుర్తుపట్టలేదే? Ntabwo isura uyibuka. ఎవడేడు? మొన్న గుళ్ళో కొబ్బరి చిప్పలు ఎత్తుకుపోతుంటే మోకాలు చిప్పలు Urinde se kandi ko mbona ntazi ibyawe eh? కొట్టారు నువ్వేనా? Ni wewe wibaga kuko natsi mu rusengero tukagutimbura. చచ్చి Uzi ko ari cyo చిన్ననాటి nimutsindwe n'uhoraho eh? స్నేహితునండి. Ndi inshuti yawe yo mu butoya, ntabwo unyibuka wa muginga we. Pari, nawe ntabwo unyibuka. ఎవరు? Urinde se? Srinivas శర్మనా? Uri Srinivas Sharma? Vishwanath Sastry? Uri Vishwanath Sastry? Satish. Satish, yego nyine, Satish, Satish, Satish. వాడు చింత పెక్కలా చండాలంగా ఉండేవాడు కదా. ఇప్పుడు చాలా Ko wasaga nabi se shanka, mbona agasura karaje. ఉన్నా చండాలంగానే ఉన్నాడు. Eh, ko mbona ukuze agasura kakaza. Shaming చేయడం తప్పండి. None se ntabwo ubizi ukuntu bigenda nyine. పాఠం చెప్తుంటే మనం వెనక బెంచ్లో కూర్చుని పల్లి Buri kibazo twajyaga duteza mwana, master akadutimbura. చెప్పాడు. Uzi ko ari cyo mwana, ibyo avuze ni ukuri, we tuzi. ఎందుకో మనల్ని బుల్టీ కొట్టి Umushenzi arimo aragutuburira eh? అసలు పోలికే లేదు. Izo ni inkuru za buri wese. చిన్నప్పుడు వారు Tangiye kunshidikanyaho. చెప్పిద్దని గుర్తుందా? Uracyari ikigwari sha we, kuva na mbere hose. పోయావురా. Satish sha, ntago wahindutse we eh, uracyari wa wundi, ariko ikibiri cyawe cyarabyimbye. ఇంకా పెరికోడ్లానే ఉన్నాడు. Rama aracyari cya kigwari cya zamani. ధైర్యం చేసి దూకాడు. Rama, ntabwo uzaguma gutyo, jya werekana imbaraga zawe. దిక్కు లేదు వేరే ఊరు. Ako ubundi nkawe wagira ukagushuka abantu eh? అంటే మట్టి కాదు స్నేహం అంటే మనుషులోయ్ నేను ఉండగా నేను అడుక్కునిస్తాను రామా. Ariko ubwo mpari ntugire ikibazo, biraza koroha. నేను చెప్పేది వారిద్దరికి పెళ్లి చేసి నేను Nkawe watuje ni muhoshi. ఉద్యోగం ఇప్పిస్తా అంటున్నా. Fata umukobwa uza tugende mbajyane mu rusengero mushyingirwe bigende neza, urumva nta soni. అర్ధాంతరంగా Rongora inana. ఎవడికి తెలుసు? Akosha ninde ukora akazi k'abapadiri hano eh? Kabigisha. Go Rama. Rama, ndabyemeye ngewe. గర్భగుడిలోకి వెళ్ళొచ్చు పెళ్లి చేసుకుని Wakwinjira mu rusengero ukandongora కూడా చేయొచ్చు. Ukanantera inda. ఆరగి చిన్న Eh? అన్నిటికీ తొందరే. Mana we eh, ibyo bintu ni byiza cyane. వాళ్ళ నాన్నకుందిగా. Uyu mujenzi sana, mama waraje. Ariko mana yanjye, mana yanjye, mana yanjye, ariko Rama, nzakwiyama bingana iki? Paricishwa hano wagakobwa we Eh? Gute wakwishingira kweli? చిన్నప్పటి నుంచి చెప్తున్నానా? చెప్తానే ఉన్నావు. Uyu mushenzi wabaye ikigwa, ariko bihorere, bihorere, bihorere. వీళ్ళ అన్న Eh? ఎంత పొగరు. Uyu arabumva bose amagambo bari kuvuga. చేసేసాడు రేపు పొద్దున్న ఈ భట్టాచారి గారితో నీకు పసుపుదారు కట్టించేసి వాడింట్లో నిన్ను కట్టి పాడేస్తాను. Ntugiye kurongora se kandi? Kalyan Babu. Tuza, tuza, gabanya akaru gake na Afurika. ఏ రామా. Sha, ejo uzarongorwa wa mukobwa we, turagutwaye. Yewe yewe, pole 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 pole. Baza hano telefone hakuno baramuhamagaye. చెప్పు పారి. రేపు Bwira Pari. నాకు పెళ్లి. Ejo ni ubukwe. ఈ రాత్రికి నువ్వు వచ్చి నన్ను తీసుకెళ్ళి Utaza kuntwara, విషం తాకి చచ్చి ndaza kunywa uburozi mpfe. Nyagasani babumva. నాతో పెళ్లి భోజనం తినాల్సిన వాడివి నా తద్దినం భోజనం తినాల్సి వస్తుంది. Urenda kunyicira mu bukwe bwanjye wa musore we. Nutaza ngo untware iri joro, ndapfa, nta wundi wandongora utari wowe, nta wundi wanshaka. ఈ లోకంలో నన్ను ప్రేమించేవాళ్ళు Ugiye gukora iki? అది పారినే. Nimba hari umuntu unkunda muri iyi si ni Pari. నే చేస్తాను మామయ్య. Kandi nanjye ntacyo namukorera. Power ఒక్కసారి Izo nizo mbaraga z'urukundo. తెగించు. None se hasigaye iki ubundi Ha? Hasigaye iki kweli? Baze gutwara umukobwa, baje kwiba umukobwa. మాత్రం ధైర్యం ఇప్పుడే చేసుంటే Ya, baje kwa ba mwana Pari, Pari. ఇంకా Kigoryi. ఎవరా పాపం దోమలు డిస్టర్బ్ అవుతాయేమో. Uragira ngo imibi tubangamire? Ceceka ukatsirwa. Phone చెయ్యాలరా సొంత. సరే చెయ్ చెయ్. Hamagara kuri telefone. Kumbe telefone hakuno muzehe ninde? Uncle, నేను పారి. Uncle, ndi inshuti ya Paripuri. అవును అంకుల్. ఓరి వెధవా, Oh! మా ఒక్కడే స్నేహితుడురా. Wewe wa kigoryi urimo uratubura nde sha, eh? నీ నెంబర్ ఇక్కడ పడి చచ్చిందిరా సొంట వెధవా. Nazihurije sha ari kuri bluetooth wa kigoryi, urakeka ntakuzi, eh? Ndapfuye. Ngabo hamagara kuyo mu rugo, hamagara kuyo mu rugo, hamagara kuyo mu rugo. Hello Mama aritaba. Ndapfuye, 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 ndapfuye. ఎవరు ఎవరు అంటే పలకవేంటి సారంగి? Wasubije ariko Sarangi, Sarangi. అంటే uwo ninde? మీలాంటి శాల్తీ ఉన్నాడనే సంగతి కూడా ఆంటీకి తెలీదా? రే సారంగి, Nuko Sarangi wa kigoryi, ఉంది నువ్వేనా? Niwe urimo urampamagaza nimero nk'izi ngizi, eh? గాడిద, పెట్టు phone. Wa kigoryi, Mana y'isi n'ijuru. రే రే రే, బాల్యంలో చేయాల్సిన పనులని Karabaye, karabaye, dukora iki? లవ్కి ఏజ్ తో సంబంధం లేదురా, మైలేజ్. Urukundo reka nta n'uru n'imyaka. Uyu nguyu disi ఏజ్లో పీకింది ఏమిటో. ఇప్పుడు నీ bamutwaye umugore ariko ahora amukumbura, aramwibuka. Yanze gushaka kubera ko uwo yakundaga baramutwaye. Umva rero mbabwire, వైపు నుంచి tuzenguruke inzu twitonze. Kwaje, kwaje. నేను ఎదురు చూస్తా. Tayari pari baramutwaye, జాగ్రత్త. barazengurutse baca inyuma bajya kumutwara. Umva rero mwabana mwe, రక్త సంబంధం లేకపోయినా చిన్నప్పటి నుంచి నన్ను మామయ్య wanyise uncle kuva mu butoya, nta n'isano ry'amaraso dufitanye, kandi nta sano mbese ntacyo bapfana, ariko amwita uncle kuva mu butoya. ఇచ్చేవాడురా. ఇప్పుడు నువ్వు వెళ్ళిపోతుంటే నాకు బాధగా ఉందిరా. Kuba ugiye kugenda ndababaye mukundwa. Sawa nyine, byibagirwa, mugende, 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 mugende. జాగ్రత్త. Mwiyiteho. We ntabwo tujyana se? నా మందారానికి నేను తోడుగా ఉంటాను. శీఘ్రమేవ ఇన్కమింగ్ కాల్స్ ప్రాప్తిరస్తా. అవి Yewe nakaje, ariko ntacyo, tuzaguhamagara tukubwire uko bimeze. Safe place వెళ్తున్నాను. ఈ వేలువడి Utujyanye, mbajyanye ahantu hari umutekano hese kandi hamwe na hafi na bene wanyu. తెలిసిన చుట్టాలందరూ వదిలేశారు. Bene wacu, bene wacu bapfuye nkiri mutoya. నాకు తెలియని చుట్టూ ఎవరు? Ninde mwene wacu wundi ntazi? అబ్బా, సేఫ్ ప్లేస్ అంటున్నాడు కదా నువ్వు. Avuze ko ari umwanya ufite umutekano, nta kindi. We funga umunwa tugende, tugende rata, tugende sha. Bye Sarangi. Tugende rata, bye Sarangi. Sarangi baramusiga bacaho berekeje Mahendragiri mu gisagara. Uyu yari ahangaha yabonye isura ya Rama, arayitegereza isura ya Rama ni ikibazo. Baciye no kuri rwa rusengero feri ya mbere hakuno telefone. మరి వీడెక్కడికి వెళ్ళాడు? ఈ Telefone ya Satish. అద్భుతమైన గుడి ఉందంట, అక్కడ మన పెళ్లి ఏర్పాట్లు చేయడానికి వెళ్ళాడు. Tugiye kujya ku rusengero ruhambaye rwose, icyo gihe ngo tugende. చేసిన తొందరలో వీడి మాటలు నమ్మి ఊరికని Twiteguye neza, tujye gukora igikwe birangire. Pari twaje hakuno tutazi iki cyaro, twizera mushenzi nkaho tumuzi, ntabwo twari tuzi iyo tujya. ఊరు వచ్చాం. అసలు మనం చేస్తుంది సరైందో కాదో Ongera utekereze kabiri niba ibyo tugiye gukora ari ibya nyabyo. ఒకసారి ఆలోచించు. Rama. Hakurama uyu barongera baramuhamagara. Boss ఏంటి బాస్ ఎన్నిసార్లు కాల్ చేసి lift Boss, ndarayeho kabyare, turapfuye, turapfuye, naguhamagaye inshuro nyinshi boss. Karabaye, telefone ya cya kigoryi cyabazo cya Satish. సర్లేని bus వాళ్ళని మోసం చేసి Polisi yaje kumenya ko twabeshye wa mugabo nyiri bisi, 10 లక్షలు కొట్టేసిన విషయం tugatwara 10,000 bye. Karabaye, karabaye. Mwibuke bya 10,000 bafashe kuri wa murambo batwaye, niba mubyibuka filime itangira. Polisi yaje kubavumbura rero, ati rero wa mugabo irukanka boss, irukanka ucike. Uyu yarabyumva ko ari abatubuzi. మేము escape అయిపోయాం, నువ్వు underground అయిపో. Barimo baraduhiga ahantu hose, cika nanjye ndacitse pe boss. ఉంటాను మరి. Nyagasani babikangamo bakiraho, dore ngaravayo. Urinde wa kigoryi we. మా దగ్గర నకలు కొట్టేయడానికి ఇదంతా చేస్తున్నావు కదా. Uri gukora ibi ngibi kugira ngo utwibire imiringa Rama. నీ ఫ్రెండ్ సతీష్ ని. Ndi inshuti yawe Satish. చెప్పు. అబద్ధాలు ఆడుకో. Mubwire Pari, wibeshya. ఒక సద్బ్రాహ్మణుని మోసం చేయడం ఎంత పాపమో తెలుసా? Urabizi ko kubeshya atari byiza kuri Nyagasani. డబ్బు కోసం ఇంత దారుణం చేస్తావా? Byibuze kora ikintu kizima. Ni gute wabeshya kubera amafaranga kwere, eh? Ibi ni ibiki? అవును. ఒప్పుకుంటాను. Ndabyemera kuko nabeshyaga mbere kubera amafaranga. కోసం బతికాను. Ndabyemera. కానీ ఫస్ట్ టైం మానవత్వం కోసం. Gusa bwa mbere ndimo ndakora iki gikorwa kubw'ubumuntu, ntabwo ndi kubeshya. Sasa habaye iki? మోసం చేసిందే కాకుండా ఏదేదో చెప్తున్నావు. నేనేం మోసం Wabeshye rimwe arabeshya. Rama, Ntabwo mwe wigeze mbabeshya Rama. నీకు సంబంధించిన వారి దగ్గరికి తీసుకొచ్చాను. నాకు Nakuzanye kuri bene wanyu. ఎవరూ లేరు. Nta mwene wacu nsigaranye muri iyi si. నువ్వే ప్రపంచం. Gusa wowe wari isi. ఎవరి గురించి మాట్లాడుతున్నావు? Urimo uravugana ariko ubwo వాడి గురించి కాదు కదా. Reka nizere ko atari uri kuvuga. వాడి గురించి. Kandi ariwe ndi kuvuga ni Bima. పుట్టినోడు ప్రేమకు దూరమై ఎన్నో వందల మందికి దేవుడిగా దగ్గరైన ఆ భీమ గురించి. Bima wabuze ubute bwe kubera wowe. వాడు అనుకున్న పని ఈ మొత్తం భూప్రపంచంలో akaba ari Imana ya buri umwe wese. వల్లే సాధ్యమవుతుందని నేను తీసుకొచ్చాను. Abandi bose baramwemera bakanamwizera gusa ni we hosiye. Ntabwo yigeze kwibagirwa. Barakwereka iminsi 9 mbere y'uko Rama agera muri Mahendra Giri. పిల్లలు అనాథలు, వీళ్ళకి ఎలాంటి ఐడెంటిటీ లేదు, అందుకే కంప్లైంట్ చేయలేదు. Yafashije benshi, arwana kuri benshi. ఇది భవానీ మనుషులదని తెలిసింది. Ashaka kugira ngo amenye ukuntu bahagarika uriya mugabo Bavani, basanga hari undi muntu ku ruhande ubiri inyuma witwa Tandav ufite abasore. Phone చేసింది. Barimo barakora ibikorwa bidasanzwe, aribo abasore bamwatatse mu mashyamba gake gake. Dore ibigabo hakuno. Bhavani right hand. Tandavu we nuri aho ngaho tu niwe muntu Bavani agira gutya akavuga ati kora akazi sha. వాణ్ణి పట్టుకోవడానికి అలలు దాటి వెళ్ళిన వాళ్ళెవరు తనతో తిరిగి రాలేదు. Aba nabo yaje kubaka amakuru bati umuntu urimo uraza wambutse inyanja ni seki mu bindi bibi, we ni icyago ntago ari umuntu. ఆవగింజ నుంచి అమ్మాయిల దాకా ఏదైనా తరలిస్తాడు. వాడికున్న political background we nta kintu atajya yambutsa, ni naho yambutsa rwose ikiremwa muntu. Baracora bakora human trafficking. మాకు రేట్ పర్మిషన్ రాలేదు. Urumva nta n'icyo babakora tudafite uburenganzira buturutse bukuru afite connection muri polisi. తాండవ కొంతమంది ఫారినర్స్ ని బలవంత. Tandavu yazanye abanyamahanga minsi ishize mu bwato bwa Rudra. బోటెక్కించాడు. Barabaguranye. Tandavu avuga n'uyu nguyu. Uyu nguyu agenda akusanya amakuru. Bamuha amakuru y'uko Rudra mu minsi 2 arabageze mu gisagara. Badusubije inyuma y'iminsi 9 mbere y'uko Rama agera hakuno muri Mahendra Giri. Rudra yageze kwa papa, dore wa mupolisi ngaratanga amakuru. Bidatinze చాలా బయటికి. ఇన్ని రోజులు నేను లేను కాబట్టి చాలా రెచ్చిపోయావు. Wa mudamu baramufashe waganiraga na Bima batanga amakuru. Ati ninjye wishe umugabo wawe. Rangije ajugunya hakuno. Dore sasa Bimanga aravayo. Rudra yageze mu gisagara, feri ya mbere ayifungira kwa Bima. మగతనం ఆడదాన్ని పడగొట్టడంలో లేదురా, నిలబెట్టడంలో ఉంటుంది. Erega buriya umugabo ntago ari ukurengera umugore gusa cyangwa se ngo arinde umugore wakunda cyangwa se umuryango we, ahubwo ni ukurengera ubutabera ku gitsina gore. Hakuno aza kumwomora. Imana yaremye umugore, దేవుడు ఆడదాన్ని సృష్టించాడు. Kubera ko umugabo atajya abasha kwihanganira uburibwe nk'ubwo ngubwo. అందుకే వాళ్ళని నొప్పించకూడదు. Rero ntago twakagombye gutanga uburibwe muri ubu buryo. Bibivayo byarabirebye we. గట్టిగా బాధ పెడితే భూకంపం. Niduha uburibwe ababyeyi, ninde uzabasha kwihanganira ibi byose? Uburibwe buzajya kuri nde? Baramukoma ameze nk'ipoto, ameze nka ferabeto rimwe kigoryi yagikubise umukandara. Bima mwamenyere batamenyera. Hello Bima raka rimwe yagishyize hasi. Hayiga data we raka. Uyu ni umurakare. Mwanya yagarutse ari umurakare hakuno. Sari karimo arareba ngwino sha, nguri umwana wa papado biramureba, nguri umwana wa papado kivayo. Genda gake, genda gake wa kigoryi we. Sari kayigize akari akajye baramuhangaye we. Yibutse kunajugunye mudamu hakuno na cya kijugunya hano ni cya Sarika, ni cya Sarika. So aragushuka sha. ఎందుకు Bose mafunga batwangiriza iki biryo sha. Rwose ndimo ndabyumva, ndimo ndabyumva mani. తీసుకెళ్ళు. Nandi nimujyane mu rugo umugeze amahoro. Tayari iki bagita muri mu modoka hakuno. కొడుకు నా దగ్గర safe గా. Genda ubwire sobuja Papado, umubwire yuko icyana cye nkijyanye hakurya hariya. Yabwiye wa mupolisi bose wari unabizi ko ndya kabituga. Yari anabizi ko arya kabituga. Kuki umuzanye hano? We mfashe. Yakizanye mu bwato hano. Katurore afite imbaraga umusore. Girasi. Sawa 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 sawa. Abirinduriramo cyasare. Uyu nguyu n'ishati irimo iracikamo ukuntu cyararekura ishati iracika. Bhima ఏమైంది? Shirt చిరిగింది. ముందా shirt తీసేయ్. ఏయ్ ఏం మాట్లాడుతున్నావ్? Bhima bitese ishati iracitse mwana. Vanamo ishati kubera iki? Ishati nk'iyi icitse bigaragaza amahirwe mabi. అని తీసేయ్ shirt. Ibyo ntabwo nyabyiza ivanemo ariko ni amahirwe mabi. Bityo byawe ariko baravuga ko ndi umusazi ngenda. Reka ngushakire icyo wambara, vanamo ishati. Wambara ishati yacitse bigaragaza amahirwe mabi. Ni imyako. Aka ngaka karagukwiye, yambariye ngiyi. Ngaho hindukira basi. Sawa. Ariyambura ngo bigaragaza amahirwe mabi. Tayari yarambaye. Aha ndaberewe sureba se aho ni fresh baza kuganiramo. Yewe yewe iki se boss romantic mood లోకి వచ్చేసా. Uri muri mood y'urukundo se? కానీ నేను ఇంకా tension లోనే ఉన్నాను. అయితే నీ mood gusa ngenda cyafite ubwoba. చెప్తా. Ndakubwira story ziratuma rwose ubwoba bushira. Yego ni izihe mbwira? ఏమో అబ్బాయి అంట. Ikirere ni umuhungu nkanjye. ఏమో isi ni umukobwa నీలా nkawe. వీళ్ళిద్దరు ఎప్పుడు కలవలేకపోతున్నారు బాధ. Byombi biri mu muzingo umwe kugira ngo bihure. అది ఆ దేవుడు చూడలేక ఆ సముద్రాన్ని సృష్టించాడు. Rero Imana nayo ibibonye avuga ati abantu rero kugira ngo bahure reka mbarebere inyanja ku ruhande. Kibari yitera umutoma hakurya. చూస్తే Ikirere hakurya hariya ukireba n'inyanja hakurya hariya byombi biri kumwe. ఎప్పుడు కలిసి birebera kure. Mushenzi izo nkuru zawe. Sir romantic కథలు బాగా. Oh nyakubahwa ko inkuru zawe ziri romantic se mbona natazi. ఆ భూమి Si ukuvuga gusa. చుట్టూ ఆకాశం ఎలా చుట్టుకొని Nicyo kimwe n'uku nguku. ఉంటుందో. Nyine kwaje kugira ngo rero isi n'inyanja nyine isi n'ikirere bizahure kwaje hagomba kuza umuhobero nyine iyo bihuye bihura iteka. Ngo nta kintu wumvamo. ఒక చిన్న కోరిక. Sura kusetse mudu nziza iraje ngahega amakuru tugurwanya. గుండె చప్పుడు. Numara kwegama byose birabirangira uraza kumva ubundi buryohe. Umutima rwose wanjye uraza kuwutera nk'inyanja irimo irakubita umuhengeri hakurya hariya. Hanyuma agahengeri ko ku nyanja kazamuke neza kabukoro kwaje urumva mbese ni wa mutoma ngo nzakujyana ku izuba inyota ni kwica ngo kamurire ibicu. Ayiga data kugira atya. వాడెవడో మనల్ని చూస్తున్నాడు. Uriya muntu arimo aratureba hakurya hariya inde se kandi reba hariya. We ఎవడ్రా నువ్వు? umeze ute? ఏంటి భయపడుతున్నావు? We Bhima bitariko. అదేం లేదు సార్, పోలీసులు చూస్తే ఎవరైనా భయపడతారు కదా. Yewe buri wese atinya abapolisi nyakubahwa. Ntabwo ari uko ari ikindi kibazo. Urebye abona ni inzirakarengane. Uyu mugabo turamuzi niki kirimo aho ngaho? Ni ikimera. Nyereka turebe. Dore bya bimera byera. Ni mother plant. Umukobwa arabizi. Mother plant. ఎక్కడ తీసుకెళ్తున్నావు? Ravindra Varma గారి దగ్గరికి. Ubijyanye ibi ngibi kuri Ravindra Varma. ఓ గురుగారి దగ్గరికా? సరే. Okay sawa genda. Iki ni ikimera kidasanzwe. Ugikuye hehe? ఈ అడవిలో మాత్రం ఈ మొక్క ibimera biboneka mu mashyamba gusa. అందుకే అమావాస్య రోజు శలభాల పురుగులు ఎక్కడ వాళ్తాయో. Nabashe kubibona nkurikije ibi udusimba twitwa salabal. వాటి జాడ తెలుసుకొని దీన్ని కనిపెట్టి తీసుకొస్తున్నాను. గురువు గారి uyu ni umwero mwiza. చేసే సమయమే. Kandi iki nicyo gihe guru ateguramo imiti myiza. అవునమ్మా. None se master niwe wakubwiye ngo uze hano? Yego. సరే రా విద్య. Vidya ngwino. సూర్యాస్తమయం తర్వాత Master nta muntu bajya bahura iyo izuba ryarenze. నీ కలవరే. Sibyo? Wibuke wa mugabo kuko twumvishe bavuga yuko nta muntu bajya bahura izuba ryarenze niwo master. None umukobwa ari baje ati uyu mugabo ni gute master yamutumye kandi izuba ryarenze bahuriye hehe? Hari imyizere y'abantu baba bafite. Ukabona ntabwo itsimburwa, bivuze ngo nawe baramuzi. Bahuriye sasa master, nta muntu bajya bahuriye izuba rirenze. Katurore, uretse gatoya ndaje akanya gato cyane. None se ihangane, ndaje. నేను ఇప్పుడే వచ్చేస్తాను. అరే చెప్పేది విని. Guma hakuno urinde Rudra. ఎక్కడికి వెళ్తున్నావు నువ్వు? None se ugiye utambwiye? Ndaje ariko ngaho banguka rero. Yomeka umugabo hakuno, rebere nawe. Umukobwa agize amakenga ati master nta muntu bajya bahura. Uyu mugabo bitebye yinjira mu kavumo, umukobwa yakurikiye gake gake. ఈ గుడికి వెనక నుంచి కూడా దారుందా? Ese uru rusengero burya rufite ubwinjiro bw'inyuma umuntu acamo akajya mu ndani mu rusengero? Ni rwa rusengero bafunze, rwa rusengero rumaze imyaka 50 rufunze. Burya hari abantu barukoramo ibikorwa byabo rwose, nta n'ikibazo bifitiye mu mashyamba. Undebere hakuno, hano barakora ibikorwa bitandukanye, imiti iratunganwa, bivuze ngo master afite ibindi bintu akora hakuno. Kumbe dore bwa bwana, dore ubwana icyo babukorera. Filime iri aho, umukobwa arimo arareba ni videya. Ho! Igihinde cyitwa Bima. Gake gake bibutsa ko uherereye mu Giteranyi centre, hamagara 79 97 11 57. Papado agutemagwe filime ku gihe kandi nziza cyane. Dore ibyabaye hakuno Super Sound Studio, umwana yarapfuye. Ho! Umukobwa arimo arareba, kumbe dore master wacu guru Ravindra Varma ni ubiri inyuma byose. Uyu mugabo akora imiti agasuzumira ku bana. Does it work? Irakora. Will he come back to life? Uri sure ko umukobwa ari bugaruke mu buzima? You have known about me. You nimba utanzi have asked this question. Ntago kubera ko utanzi ntago wakabaye umbaje iki kibazo nyine, birumvikana. Cyangwa se umbaje iki kibazo kubera ko utanzi. Ayurveda, is it that great? Ayurveda ese koko nagatangaza? Great, of course. Ayurveda nagatangaza cyane. Ravindra Varma is greater. Gusa Ravindra Varma we nagatangaza kurushaho. Oh. అన్ని రకాల ఔషధ మొక్కలకి మూలమైన mother plant కి రసాయన మార్పులు చేస్తే nimfata imiti yanjye nkahehuza n'iyi mother plant biraza gukora ikintu kidasanzwe. చేయించడానికి చరక iyi ni imiti ifite quality ya Sanjavini చూపిన సంజీవని గుణాలున్న ఔషధం తయారవుతుంది. Rero kuba nateguye nta wundi muntu wategura. Iyi ni imiti yanjye ubwanjye. Ravindra Varma మాత్రమే చెయ్య. Ravindra Varma ni imiti mba nitegure nta wundi wayitegura. But why children's? None se kubera iki dukora kuba ubushakashatsi ku bana? ఇది లేలేత శరీరాలు. Abana bafite umubiri udasanzwe, తక్కువ కలుషితంగా ఎక్కువ రోగ నిరోధక kandi baba bagifite ubutoya kandi bugifite n'ubudahangarwa శక్తితో స్వచ్ఛంగా ఉంటారు. kandi umubiri bugifite forume nzima. Sasa dore wa musore wacu ka kana kacu karama nako bagafatiye hakuno. కనుక ఫలితం bashimuse abandi bana benshi kandi inyungu zivuye mu bushakashatsi bukozwe ziba ari nziza. Ubushakashatsi bukorera ku bana. Iyi mitindi bagiye gutera umwana bamwishe iramuzura, undebere nawe. Umwana arazuka cyangwa katurore. Bima nicyo ginde turimo turareba. Abari kukareba muri sale kwa Jacques mwese kabageraho cyane, mbateye peace. Bwira mugenzi wa bwira mugenzi we ko bidagureta basuhuje. Dore umwana ngo intoki ziratera. Abagabo bumiwemo, umwana arimo arahumeka, arahumeka bikanga, umwana arakanguka. Filimi iraho, umwana yarakangutse gusa biranga. Bakora ku byuma, yarimo arareba mwana ye byaranze. Abandi bose bareba, mugende mujugunye sha. Baza bajugunya mu bandi. Yarangiye afata telefone ahamagara mwanya. Umukobwa asubiye inyuma gatoya, dore ngarakandagira igiti. Hano urupfu nirwo rukuzira. Gusa yakandagiye igiti asize atanze amakuru. Dore Bimanga aragera mu gisagara, kugera hano dore urusengero, abona abantu barimo barakora ibikorwa byabo, abona ibintu bimeze neza, nta kibazo. Arebye hano abona abana babishe, yarasakuje. Ho! Fana ibyuma Bima! Ibi nibyo yanga Gopicanu. Undi hakurya yakoze kuri telefone atanga amakuru nawe. Bima! Halo! Mwanya! Kick! Mwanya raha! Mubaya cyane! Aka kagera kuri Mugisha. Garafure! Bwana kuza garafure iki? Kakana kamamagara garafure! Wowe karama! Nako bari bagafashe karatabaza sinzi! Bagabo barakubitwa! Bandi bikanzemo! Genda gake! Bima! Kumbe! Dore sasa hakuno Sarika na Papado ngo barinjira. Sarika baramutabaye. Papado ari marebo. Mwanya mere n'abantu hano katurore. Bagabo! Raka! Bima! Bibutsa ko ni kugasobanuye times.com. Izi filime wazisanga website ni ubuntu. No kudownloadinga tukarya show. Mugabo mubi cyane. Policeman Bhima. Bima. Vidya yarahamagaye. Umva igitwenge. Kumbe dore Ravindra Varma yamufatiyeho. Umwambi ubwana nabwo bawufatiye ibishinge. Indi ntambwe imwe araza gupfa urupfu rubi rubi cyane, ariko arangulam loplaki kuchite, kandi ninjije gato cyane amaraso ni yaraza gutonyanga, aratungereza niru kadu, na amaraso ntago ari amazi uraza kubona. Nyagasani ఆ నొప్పి భరించలేక నన్ను చంపమని తనే వేడుకు. Uburibwe kandi buraza kuba budasanzwe. ప్రపంచంలోని ఏ శక్తి దీన్ని కాపాడలేదు. Nta n'imbaraga na zimwe muri isi zamutabara. తెలుసు కాబట్టే gusa ibyo urimo we cyane rwose దివ్య ఔషధాన్ని zagaciro k'ubuzima kuko ndimo ndakora imiti yatanga ubuzima. నువ్వు బ్రతికించడం లేదు. Ntabwo uri gutanga ubuzima, uri kwica abantu b'inzirakarengane. Ndapfudu చీమలు చస్తాయని. None urakeka inzovu yahagarikwa దాని నడక ఆపుతుందా? N'agashishi gatambutse mu nzira yayo ngo nuko gapfuye. నా లక్ష్యం వైపు నడుప్పుడు ఇలాంటి తుచ్చ ప్రాణాలు ఎన్నో పోతాయి. Ubuzima bw'abantu nk'abo ngabo baciriritse bugomba kuva mu nzira kugira ngo umuntu agere ahagera. Ngo nyine byabaye. మదవెక్కన మూర్ఖుడివి. Ariko we ntabwo uri inzovu wowe. కాదు, ubu ni ubusazi, ubu ni ubuhanga bwanjye. తయారు చేసి మరణాన్ని జయిస్తా. Nzakora Sanjivini ibasha kuba yasubiza umuntu ubuzima. ప్రపంచాన్ని నా కాళ్ళ దగ్గరికి. Iyi si nzatuma impfukamira. భవిష్యత్తు భగవంతుడ్రాయి. Ravindra Varma araje ahinduka imana y'ahazaza. దేవుడు తన స్వార్థం కోసం ఇలా రాక్షసుల చంపడు. Imana ntago yica abantu beza, yica amadayimoni. బతికించడం ఏ దేవుడు వల్ల కాదు. Ariko nta mana yatanga ubuzima ku bapfuye, ntibishoboka. నేనా దేవుడి కన్నా గొప్ప మేధావిని. Ni njyewe rero mupfumu cyangwa se mukonikoni mukuru ugiye kurenga Imana. Ikigabo uri igisazi. మానసిక umukonikoni nyabaki mupfumu bwoko ki? Uri umurwayi wo mu mutwe wa kigoryi we. రోగులమే. Yego kuko turabarwayi bo mu mutwe. మందేంటో తెలుసా? డబ్బు. Uzi imiti yacu icyo ari cyo? డబ్బుతో పాటు nta kibazo. Mbonye ubuzima buramba కూడా వస్తుందని mfite n'amafaranga ఎన్నో రోజులుగా Ni gute nabasha kureba inyuma sha? Niko ndimo ndabona ukuntu ngiye kuba ubuzima burebure, నానా పాటలు పడితే nkaba mfite n'ipinda, warangiza ngo hi niki ntakora. కోట్లు టైంకి None nimara kuba umubiliyoneri uzaza kumpagarika? చెప్తావా? నేనొక్కడిగేస్తే Icyo nzi ni uko mugiye kwica abantu, nta kindi. నువ్వు వాళ్ళని చంపుతావని నాకు తెలుసు. Ndabizi, n'intera intambwe murabica pe cyane. ఇంకొక్కడిగేస్తే నేను నిన్ను చంపుతానని నీకు Gusa urabizi ko apfuye, urabizi ko ndamutse nteye indi ntambwe nawe wapfa, wabakurikira. విద్య అనే పిల్లల్ని వదిలేయ్. Vidya mureke. నేను ఒక్కడుగు Ureke n'abana bagende. సరిపో. Nanjye ndasubira inyuma, ibyo ntago bihagije. None se ushaka iki? నీ ప్రాణం. Nshaka ubuzima bwawe, nyagasani. నా ప్రాణం వీళ్ళని బ్రతికించడానికి ఉపయోగపడుతుంది. Nimba ubuzima bwanjye bwatabara aba bantu bose bari ahangaha, తీసుకో. Butware. Nimba ubuzima bwanjye bwabatabara, butware. Oya bima, baramukoma sari karamuha, sari karamukoma. Bima arakomeye mwa bagabo mwe. Ikintu ko kitabaho kirira asubira ku buhagararo. Bima arakomeye, barakubita ibiti bikavunika. Karama kati bima umukobwa hakuno ikibazo. Bima bamukubise atarwana kugira ngo atabare ubuzima bw'aba bantu. Oya, bima baramukubise baravuna, ca bugufi. Wibuke ngo ubuzima bwe niwe uzahitamo uko buzarangira. Oya garafure, bima baramukubise, bima baramukubise, bima. Wibuke ibi byose nibyo bari kubwira Rama. ప్రాణం పోయిన Ravindra Varma, విద్య నుంచి ఒక్క nihagira igitonyanga cy'amaraso kiva muri videya కొడక wa kigoryiwe, nzagaruka, తిరిగి వస్తా. Nzagaruka. Dore ingumi. Ngaho munkubite mwa bigoryi mwe, kubita. Baramukoma ati nihagira igitonyanga cy'amaraso kivamo umukobwa nanone ntumureke ngo agende nk'uko abisezeranye, nzagaruka. Areba iyo arangije agira atya, bamanura ibishinge. Ikigoryi cyahise cyica umukobwa. Bima aramubwiye ngo niwibeshye ukagira ikintu ukora cy'ubugoryi kitumvikanye, hakagira igitonyanga cy'amaraso kiva mu mukobwa kigatemba hasi, nzagaruka. Undebere nawe, baramusoje. శవం దొరకాలి ఎలా? Uyu murambo ugomba kuboneka gute? Accident లో చనిపోయారు. Harya abantu bose ntago bapfira muri accident. చండి. Mureme impanuka, mureme impanuka. Barakwereka hakuno kuri ruhande చిన్న కోరిక babashyize hamwe. నా గుండెల మీద పడుకోవాలి. Ati mfite icyifuzo gito cyane. అప్పుడు నీకు నా Ugomba kuryama mu gituza cyanjye, ku rutugu rwanjye. చెప్పడు ఈ సముద్రపు Ntugire ikindi kintu icyo ari cyo cyose wumva uretse ugutera ku mutima wanjye ndetse n'ijwi ry'inyanja. చల్లని గాలి నా వెచ్చని శ్వాస తప్ప Nta kindi kiraba kirenze aka kayaga keza uri kumva. ఇది తాకు. Isi y'amagambo baganaga bari ku ntozo, bari ku mazi, niyo magambo ya nyuma baheruka kuganira. Nyagasani, ikigabo cyarabishe ngo bagiye kureba impanuka. Kumbe kugera hano aba bageze aha ngaha basanze hari imodoka yakoze impanuka. మన పని ఈజీగా అయిపోతుంది. Wibuke twumvise batubwira ko hari imodoka yari yakoze impanuka, abantu bose bari barimo bapfiramo. Dore imirambo bayijugunye hariya. Nibwo aba ngaba baje kubona amakuru y'abantu bapfuye bapfira impanuka y'imodoka. Ati nimero 14 ni imfubyi. Burya nimero 14 batwaye yari umurambo wa Bima. Ntumbaze sasa ngo Satish izi nkuru wazizi gute. Ndagira ngo ukurikire filime neza witonze. Filime iracyajya mbere, ni Igihinde. పోయాడా? Bivuze ngo Bima yapfuye se kandi? Rama. Rama. భీమా చనిపోయాడు రా. Bima yarapfuye, Bima yarapfuye. గొప్పతనం ఆ రోజు తెలుసుకున్నాను. Naje kumenya, nibwo naje kumenya ukuntu mukuru wawe yari agatangaza, impanga yawe. Dore sasa wa munsi abandi bari bashinze, kigasigara gikana kivuga ati: "Rwose boro, rwose nubwo wapfuye, dore utumye ndya nuko ntakuzi. Rwose uramutse ugize ikintu umbwira nagisohoza, nagufasha." Dore uko byagenze cyagiye twasize avuga ngo ni Tiger iri mu gisagara cyangwa akanuye amaso. Kumbe dore hakuno burya roho ya Bima arimo aratwika umurambo, niyo yagaragaye. ఏ ఆశయం కోసమైతే భీమా తన Nabwiye roho ye ngo injemo ప్రాణించాడో ఆ ఆశయం కోసం నా శరీరాన్ని kugira ngo muhorere, నుంచి పగ తెచ్చుకున్నాను. nuzuye inshingano ze gusa. నేను ఆవహించాలంటే నా వంశానికి చెందిన Nimba ndi uwo kujya mu mubiri w'umuntu, వాడే ఉండాలి. uwo muntu agomba kuba ari uwo mu muryango wanjye. నా అంశమే కావాలి. నా దేహం శిథిలమైన Hari umusore twavukanye నా రుధిరం ufite amaraso yanjye, లో పారుతుంది. amaraso yanjye aramutembamo. నా ప్రతీకారం తీర్చుకోవటానికి నా ప్రతిబింబం ఇంకా బ్రతికే ఉన్నాడు. నా Rero roho yanjye igomba kuba yamujyamo kugira ngo nzihore nk'uko uri kubivuga. Rama. Uwo ni Rama, murumuna wanjye. నా దశ దిన కర్మ అయ్యే లోపల Mbere y'iminsi 10 y'isengesho ry'abapfuye, మహేంద్రగిరిలో ఉన్న Rama agomba kuza akavanamo rudrakshi imuri mu izosi, మహిమాన్వితమైన పరమ we ubwe n'ibiganza bye. Rama స్వయంగా తన మెడలో రుద్రాక్షమాల తీసే Agomba kuzabikora mu rusengero rw'inyembaraga rwitwa Shiva muri Mahendragiri. మనస వాచ కర్మణ నా ఆత్మని తనలోకి Kandi agomba kubikorana umutima mwiza, akanyakirana umutima wose, ఆహ్వానించాలి. kugira ngo roho yanjye ibashe kwinjira mu mubiri we. వాడితో Agomba kubikora bikunze. ఈ పని నువ్వే Sinzi ngo uzabigenza gute. Nimba ushaka kumfasha koko, ugomba gutuma ibyo byose abikora. చేయాలి. Bikanzemo bakiraho. Dore cyasarika ngo kiraza ye feri ya mbere hakuno. Sarika yamutaye hano. Videya nako ni pari, ntabwo ari videya. Nawe hakuno baramukubita. వద్దు వద్దు కొట్టొద్దు. Yewe, wimukubita. బతికే ఉన్నాడా? Aracyari muzima. Punch! వద్దు కొట్టొద్దు. Rama bazi ko ari Bima ukiri muzima. Varma avayo, afata wa mwambi ashyira hano mu gahanga. Undi ni umwemeramana, yakuriye mu rusengero, ni ikigwari cyacu kinitinyira abakobwa. Kirimo kiratitira, yarakirebye. వీడు వాడుక. Uyu ntago ari Bima. అవును వీడు భీమా కాదు రామా. Uwo ntago ari Bima, gusa ni murumuna we, ni umuvandimwe. ఇంకా ఎన్ని రోజుల్లో సంజీవిని తయారవుతుంది? Hasigaye iminsi umwe kugira ngo Sanjivini irangire. We wa kigwa ry'ubu. సముద్ర మదనంలో కూడా మొదట హాలహాలమే వచ్చింది. Uburozi buhagira mbere y'uko inyanja ibasha kuba yareba umutuzo wayo. కావాల్సిన అమృతం రావాలంటే సమయం పడుతుంది. Kugira ngo natwe dukore rero umuti, biraza kudutwara igihe. ఏయ్, ముందు వీళ్ళిద్దరిని చంపి సముద్రంలో పడేయండి. Rero mbere y'ibyo byose, babiri mubanze mubice, mubajugunye mu nyanja. Ikigabo kivayo cyatandavu. ఇప్పటిదాకా పిల్లల మీద ప్రయోగం. Oya oya, mwe muretse. ఇప్పుడు వీళ్ళిద్దరి మీద కూడా చేద్దాం. Tumaze igihe kinini dukora ubushakashatsi ku bana batoya. తర్వాత పడేయండి సముద్రం. Abangaba mubajugunye mu nyanja, tumaze kubakoraho ubushakashatsi. Nyagasani, bakomeza ibikorwa byabo, nabo bagomba kubakora ubushakashatsi. పోతుందన్న భయం. Pari yigira hakuno ati: "Ntabwo mbigusabye ibi ngibi పిలవమనట్లేదు. kubera ubwoba bwo kubura ubuzima." ప్రాణాలు కాపాడాలన్న తాపత్రయంతో పిలవమని. Mbigusabye kubera icyifuzo cyo gutabara ubuzima. Ahubwo kana hakuno byibuze bwa rimwe. ఒక్కసారి ఆ రుద్రాక్షమాల తీసి Vanaho, vana mu izosi iyo rudarakshi. భీమా అని పిలువు. Uhamagare Bima. నీ పిలుపు కోసం వాడు ఇక్కడే Byanga byakunda ari hano hafi ategereje kumuhamagara. Kumbe kuko roho ya Bimahi iri mu gisagara. మీ అన్న రక్తం కలిసింది. Amaraso ya mukuru wawe arimo aragutempamo. Dore icyo bamukoreye, isezerano bamuhaye ntabwo baryujuje. Ikintu cy'ukuri gihari ni iki ngiki Rama. పిల్లల్ని చంపుతూ వాళ్ళు చేసేది Ibyo bari gukorana ubugome, kwica abana bakiri bato kuriya b'inzirakarengane. కానీ కాపాడే అవకాశం ఉన్నా చేతులు కట్టుకుని కూర్చోవడం, Ibaze guceceka kandi uzi neza ko watabara, iki ni icyaha. అది మాత్రం పాపం. Ntabwo ari byo Rama, నీ రక్తం కూడా కడగలే ni icyaha kuba utabasha kugira icyo ukora ngo uhagarike imenwa ry'amaraso. Areba abana hakurya hariya, అక్కడ akana kati garafure bro wabonye hariya akana kari kumutabaza. ఆ పాప నిన్ను అన్నా అని పిలుస్తా. Uriya mwana ari kuguhamagara nk'umuvandimwe, apana kuguhamagara nka Rama. రామాగా కాదు భీమాగా. Ahubwo ari kugutabaza nka Bima ngo umutabare, kuko Bima niwe bazi. రాక్షసుడు అంటావు కదా, Waravuze ngo Bima ni inyamaswa, sibyo? సంహారం జరిగేటప్పుడు దేవుడు Iyo bigeze kwica కూడా రాక్షసంగానే చంపు. n'Imana yica nk'inyamaswa buriya. Bima ari hafi aho ngaho. చంపితే రాక్షసుడు, ధర్మం కోసం చంపితే దేవుడు. Buriya rero iyo bigeze kwica inyamaswa, Imana nayo irarimbura rwose, ntugire ikibazo. నువ్వే తేల్చుకోరా. Umwanzuro ni uwawe. మీద నువ్వు తెచ్చుకున్న Nimba urwango wakuze wanga Bima rugiye kukurusha ద్వేషం గొప్పదా, ఆ పిల్లలు పెంచుకున్న నమ్మకం agaciro kurusha uko wakora ikintu gikwiriye ngo utabara aba bana. Reka turebe nimba confidence aba bana bafite muri Bima ari iraza kurusha urwango wanga mukuru wawe. భీమా Bima అనే బంధమే నీకు కోపం. Wenda pe umufitiye urwango kuva mu butoya. ఆ పేరు Ibuka mwatigenda. అంటేనే నీకు అసహ్యం. Ndabizi ko wanga no kumva izina rye, bajyaga bashwana. ఇప్పుడు ఆ పేరే మనకి కావాలి. Aka kanya gusa Bima niyo ngabo iturengera, ఆ పేరే వీళ్ళని శిక్షించే ఆయుధం. ni nayo ntwaro yo kugira ngo duhane ibi bibi babagizi ba nabi. భీమా Bima niwe ntwaro dufite aka kanya. Mukobwa ati Bima ukwiye kuvanamo urudragisha ukakira Bima. We Rama, ఒక్కసారి అన్న అని పిలవరా. Basi bwa rimwe mpamagara garafure toka kure wakibwawe. భృగువంశ సముద్భవ Wavukiye muri Borogavama, శ్రవణ నక్షత్ర సంభూ akavukiye muri Saravana Nakshatra inyenyeri, కుల గోత్ర akavukira muri Vajistra Kura Gotra, Shankara భాగవతుల పుత్ర umwana wa Sankar Bara Bhagavantola, Ramachandra నామధేయుడినని నేను niswe Ramachandra. మనసా వాచా కర్మణ N'umutima wanjye wose ప్రేమతో పిలుస్తున్నా. Ndaguhamagara n'urukundo rwose, garafurere Bima, ngwino. Ya rudraksha ivanamo, ikirere kirahinduka, imiryango irifungura, abangaba umuyaga urakubita. Kumbe hari icyaje. Araka roho ya Bima iracyari mu gisagara, roho ya Bima iracyari mu gisagara. Sarika yikanzemo, Papa Do yikangamo, Mwanya nawe yikanzemo. Ni Mwanya namba 2. Roho yaramwambaye, we baza kwataka abasore batenda. Araka Bima, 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 dore uko atwaye ikigabo. Araka dore sasa Rama ngo roho ya Bima iramujyamo, nawe ahinduka mubi cyane. రాజ్యం చాలని ఆశ. Ubugugu ntago bujya butuma umwami aramana nyuma yo gufata ubwami. ధర్మం తప్పిన అహం. Uko wakora kose n'ubundi birangira urimbuwe n'icyo ukunda. Raka ప్రతిసారి కానీ icyo iyo buri ibyo bigaragaye కండ్రగొడ్డలి పుడుతుంది. Ikinyuranyo cy'ubuzima kiragaragara, akabaga karagaragara. వల్ల నాకు ఒక మంచి జరిగిందిరా. Ubu ndinze kuba umunyembaraga kubera ubwugu bwanyu. మొదటిసారి నోరు తెరిచిన తమ్ముడు నా రాముడు. Mbaye mbonye ibyishimo kubera ubugugu bwanyu. Bwa mbere mu mateka murumuna wanjye mpamagaye umuvandimwe ati garafure cyane rwose garafure. Mutima wanjye wuzuye ibyishimo petit frere. Ibi byishimo rero mumpaye tugiye kubiserebura wangu. Urapfuye sha. Vayo bima umubiri warama bikangamo arabanza arabiyereka. Iki vayo iki vayo arabacabiranya bose. Bima rimwe none nunashyira hasi bafata bwa burozi bwabo kohereza arafata bigoryi namwe ni mu butware. Ho sarika osha bakubita barya uzi ngo wasubira uzi ngo wasubira. Yibutse ibyamubayeho ni iminsi 9 yonyine yari ishize. Yaragikomye cya sarika agita hakurya. Papa dona baramu kubita ntava kubita ntava hari kubita ntava hari biranga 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 punch wowe shyira hasi. Bima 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 umusore ajya gukubita ikirere kirahinduka haza umwijima kumva ikigabo cyaramujabuye kumujabura sasa cyamutandukanyije na roho ya Bima. Information y'ubwira kabiri sha ntago wayikoraho. Kumbe sasa cya kigabo nicyo cyatambaga ibitambo Nyagasani. Ya formation nicyo cyayikoze. మంది అమాయకులైన పిల్లల్ని nishe abana benshi b'inzirakarengane. ఎన్ని ప్రేతాత్మలు పగతో ntago nzi ngo ni roho zingana iki zitegereje kuza kunyihoreraho. Wino kumbe dore abana yishe dore abantu kishe uko bangana. భూత ప్రేత పిశాచాలు ఈ రక్షణ కవచాన్ని amadayimoni imyuka mibi imizimu ntago yarenga iyi protection shield ntago yarenga uruziga ubwirinzi. రాబోయే కాలానికి కాబోయే భగవంతుణ్ణి Imana y'ahazaza కొట్టడం నీతరం కాదు. We ntago byagushobokera ko wahangana nanjye. Jugunya hakurya. Kumba yuza cyakuno. యదా యదా హి ధర్మస్య గ్లానిర్భవ aho waba uri hose icyo wishingikirije icyo ari cyo cyose భారత umva wa mwana wa Barata అభ్యుత్థానమ ధర్మస్య ubutabera bugomba gushyirwa imbere. తదాత్మానాం సృజామ్యహం uku ni ukugaragara kw'ibidasanzwe. భగవంతుడు వస్తాడా? Imana niyo iri buze se Bhagavan tirabustada. ఏ యుగంలో ఉన్నావురా? Hakuri muye myaka sha మోక్షంలో విష్ణు వచ్చినట్టు వస్తాడా? Araza nka Nyagasani Vishnu waje nka Gajendra ప్రహ్లాదుడి పిలుపుకి cyangwa ari buze nka Nyagasani Narasimha waje yangiza arimbura inkingi వస్తాడా? Parabura మార్కండేయుడు ahamagara Parabura cyangwa ari buze nka Nyagasani Shiva శివుడు వచ్చినట్లు waje asanga Marishandeya. రమ్మండ్రా చూద్దాం ఎలా వస్తా. Muhamagare turebe ko hari uza guhangana nanjye. Ikirere kirahinduka yaracamurimo. దాసంతో సహా పైకి Ravanasura wakoze uko ashoboye kose ngo yambike imbaraga Shiva పోయిన రావణాసురుని mu gihe cya Kailasa చిటికలో బంధించిన కార్తవీర byari byoroshye gufata Katavira Jayarajuna mu kanya nk'ako guhumbya. ఖండ ఖండాలుగా నరికిన ఆ పరశురాముడై వస్తాడు. Nicyo ngenda ako kanya ngo katavira juraya jurana abona ibyo Parasurama yakoze, yongera aryoherwa n'imbaraga ze. Karabaye, dore Parasurama. Mwibuke sasa iyi shoka ivuye ahangaha ni imyaka 50 yashize. Wa mwana yicishije wa mu anko we na roho ya se yaje mu mubiri w'umwana. Ngo twatangiranye filime nabyumva hano kano gashoka gatoya filime ra bikangam yumiwe. Wari ugiye kuba umugabo yahindutse ikindi yaramuzi nk'akana keza. Abavayo rimwe cyarakibaga Bima arabaga maze aragubanya bituza ararura arabaga. Papa do arimo arareba raka genda gace cyaragikata arabaga shyira hasi. Ariko sha wewe genda gace yamuciye ukuguru amukata n'umutwe. Ayiga datawe umusore ni umugome. Mwanya kugura aragutwara n'umutwe arawutwara. Ayiga datawe Papa do baramuhaye, Papa do bamuca umutwe. Ngwino tikora formation yagira atya formation ivana mu kanya nk'ako guhumbya yagikasa ukuboko nkawe koko. Dore za roho zose, z'abana yishe. Uyu niwe ugiye kubahorera. Iki cyarababonye urapfuye. Yishe abantu benshi, ikigabo cyishe abantu benshi. Tahakurya yiga data we dore uko avayo ijagwa yigendera. Asoni wowe higira kara kajya he afata wa mwambi wa mwana we twakumvikanye. లోక కళ్యాణం కోసం ఆంజనేయుడికి దొరికింది గాని Shivanji yagaragaye muri Anjani నీలాంటి నీచుడికి kugira ngo itabare ubuzima కదరా. Gusa ntago yaje nk'igikoresho cy'umuntu kugira ngo yitwaze. దొరికేది నా చేతిలో చావు మాత్రమే. Ubu tuvugana urupfu rwawe rugiye rubereye mu biganza byanjye, ndakwirimbure n'amaboko yanjye. భగవంతుని ప్రపంచాన్ని నా కాళ్ళ కింద తీసుకొస్తానని బిర్రవీగే కదా. Erega wari wishimye uvuga ko ugiye ku Imana y'ahazaza nta soni. Mundu niko ubwonko bwawe ngiye kuvana mu nzira, ngiye kukumvisha ku buryo urumva urupfu rwawe mbere y'uko upfa. Yamujombye nk'uko yajombye Vidaya. Yarabyibutse disi. Abana bose ukuntu bapfuye, ibyo babakoreye ni ikibazo. Abana babonye ikigabo bagishyize hasi. We bari biteze mu makiriro, yarabatabaye. Feri ya mbere hakuno yarekuye roho y'abandi ubundi yigendere. ఒక తాటి మీద ఎప్పుడూ నడవలేదు. Twavukiye mu ndimwe ariko ntitwafata inzira zimwe. ప్రేమను అపార్థం చేసుకున్నాను. Nibeshye ku rukundo wankundaga kubera ubujiji nari mfite. Ndakwinginze umbabarire garafure. నీతో మళ్ళీ గడపాలనుంది. Nakifuje ko ibihe tumaranye byaduha ibyishimo byacu, igihe tutamaranye byadusubiza inyuma tukongera tukishimana. Kumba amezi make aciyeho baje kubyara. Rama ubyaye umuhungu sha. Uramwita nde? Aramwita Bima. Babyaye umwana w'umuhungu agomba kwitwa Bima. Bimeze bike? Filime yacu nayo ndakeka ari ukugenze. Twarebaga Bima iwacu nakagaruka. Mbabwira ko izi filime nta nimwe wazisanga ni ku gasobanuye times.com. Aka kari agakoresho ka Serika guturuka Ingozi muri business studio, ndetse na Jacques guturuka muri Super Sound Studio Giteranye Centre, hamwe na Mwanya guturuka Kirundo muri Magic Studio. Ndabakunda cyane, Imana ibarinde. Ciao ciao, hasta la vista, be the great.